nabwo bikagutera impungenge. Yego. Kandi noneho ahantu birushijeho kugira impungenge Premier League Jado menyereje Jari kino nyibyuma hari. Yego. Umba wore ndajya mbivanga. Ni mwita na Sidik unyihangana. Ari nawe yari aha ngaha bari mu bintu bye. Bari yose. Ariko reka twigane ubwo badahari. Eh. Bagende. Sinshaka no kumumenya. Eh. Noneho wakurikiza ntuze abakinyi yego Manchester United sibura kavuga kuti attention aba bantu se bari kugere kuri level yo kugira ngo batware igikombe nabwo bigagutera impungenge. So grosso modo ni Manchester United turimo tubarira mu ikipe yitwa ngo nizina ariko izina ragenda rikendera mu kirekeye mu gutwara ibikombe cyane cyane ko Premier League akakanya hejuru ya yo avuyeho Liverpool na Man City ikinyuranyo cyandi yandasigaye kugeza byuze ku ikipe ya 10 nago kirimo kiba kinini cyane. Birasaba ko kuri United Dabor ibanze kagira abakinyi bari dinye na scouting system iri capable yo kuzana abakinyi ba United koko bafatika kuko jado ugiye kureba nko muri defense centrale no muri za ratero babo Manchester United mu imyaka ingahe irahuzaguritse cyane kugira ngo izabone bane babanza mu kibuga. So kandi yashoye amafaranga menshi yera kuri kabuhariwe hari magoye bigora cyane rebe igiciro bamutanze bajya kuri Bayern na Barindelof tujuru kabona kuri Manchester gifite utubazo ejo ndi bakuyemo Sengane bayatanga kuri Rafael Varane reba Alex Telles araje se zimwe biranza subiyeyo reba lo kongolera baguze Aaron Bisaka miliyoni 50 z'amapoundi. Donc ni Manchester United runo ko bagiye bahuzagurika kugira ngo byibuze bagire bane bashobora gukina na sezo eshatu zikurikirana. Urumva ko iyo scouting system yagutera impungenge cyane. Ejo bundi urabona ko bongera undi mukinyi Martinez nawe baguze amafaranga menshi. Noneho wajya hagati Manchester United après le départ de Michael Carrick waje simbura Roy Keane muri récupération hariya ukabona babuze umuntu ugomba gufikisha inyemerera mbere yo kutugira mu biri technique nagira ngo mbasabe umunota umwe umwe buri umwe mugira icyo muvugira kuri iyi tweet ya Andy West wayibonye Bruce urumva ibya administration cyangwa se ibya investment tubanze tubishyire ku ruhande urumva umugabo wita Andy West urumva Bruce yayibonye ra cyangwa yes yageze ati Manchester United abafana ba Manchester United bari bazati mu myaka 17 bamaze igihe bigaragambiriza Graza family Grazas ariko nta impact nimwe byatanze baracyari mu ikipe kandi bakomeje gukora ibyo bishakiye niko umuntu yavuga atabakunze ba Barcelona imyaka 2 gusa seze byiri gusa bigaragambirije imiyobore ya Bartomeu baramutoye arasohoka ndetse yaragiye utazagaruka difference harubo ninini turabizi kwa simbwe na raporta ari buhari ubu ngubu ikibazo ni haragishinge cyamane yo iriya big difference avuze ni concept yo hejuru niyo hasi yego abo hejuru murasakuza muri abavuza nduru imyaka 17 abo hasi induru yabo ifite ikiho ikora Bartomeu nasohoke arasohotse bashyize hundi icyo kinyuranye rero cyo kuvuga ngo icyo kinyuranye double kirava hehe kirava muri structure ya my club kuna mbese Barcelona ni equipe y'abasosio iyo niyo difference hari abasosio ni bamwe mu bafana iyo banyire equipe baga contribua ubarusha menshi buryo buryo abaya bakontribua menshi cyane ariko bo bwa byo bicaye nk'aba contribua byinshi nibo bitoranya mu kizi niyo banyire equipe mu gihe rero ibyo hejuru ni umuntu waguze equipe umwe cyangwa se family ikibazo tukishakire muri ownership nicyo kibazo ufite ownership yaba ikibazo ariko kuri Liverpool simeze neza Henry yego nawe ni umunyamerika ni nawe ufite shares nyinshi ariko ntago
ownership ari cyo kibazo cyonyine. Ufite ikibazo cya Manchester ngiye nkireba mu ndererwamo iri technique kurenza uko yaba financier. Uko nta na rimwe Manchester dashora amafaranga. Ese she koko bari abanyamerika ibyo bashoramo ntibihagije kwa Manu. Njewe je suis domé ma vie na coach Hassan. Yego. Kubera ko mpamvu ndi kumva ibya coach Hassan byumvikana. Yena na guhereye inyuma daboro kwanza urebe. Yego. Ni Manchester United ufata kuri zese eshatu. Ni United itagira bane back four babanza mu kibuga bavuga ngo barakomeye bagenda bahindagura kandi bimaze n'iminsi bisane bimaze n'iminsi kandi kwabona amafaranga bashoramo famille Grazer ahubwo ngiyewe ni mu ndareba eske abaragiye bya famille Grazer bo bari tayari nge mbona ari bo babatengushye ari kiraro kiri hagati ya Grazer na Sapivere kitakoza akazi coach nago yibuka ifujo yabayeho kugeza Edward bamusanga mu rugo bagashaka no kumutwikira rikabatwitse ni ikiminyiminyi ko byavuye kuri rya boss ariko uburagiye ibintu byabo nindi ko arimo bavanga vanga ibintu uburagiye ibintu byabo ni wowe wagombye gushyira scouting system ikomeye kubyerekeye investissement ntabwo ngenda ndi buvewe famille Grazer urakoze cyagiye bashora amafaranga ikibazo cya Manchester ngiye ku kibazo kiri technique rero ubu turabiza uburyo basimburanyije abantu benshi nyuma ya Mobutu wa mugani wa she urumva ubu hagezweho Erik ten Hag. Erik ten Hag ukwaje uko bamwakiriye uko ameranye n'abakinnyi ni iki ubona Erik bazina bawe ahari makura maniyo nahari mayijyana urabona bigaragara neza ubu haracyari kare pulojije yego kamem nusom à la deuxième journée aracyari kare kumujije ariko na mbere yo kumujira nk'umutetsi reka duhere kuri ingredient ariko kugawe ubona effective Manchester United bafite ahubwo icyo kibazo nicyo wari kumbaza niyo mpamvu navuga ngo ngifite impungenge par rapport y'abandi bahari uburyo effective yabo nini iri stable en plus de qualité par rapport United aho ngaho ntifite impungenge kuko ugiye kureba United yirangwa na panic buy kubona uburyo bagura harimo panic harimo guhuzagurika n'ikimenyemenye jado n'ubu ngubu United urimo urare ugasanga ikipe ya City isoko ya rivuye yarasoje wajya kuri ikipe ya Liverpool isoko yarasoje hasize igihe wajya kuri za Arsenal ukabona nayo isoko isa nk'iyarivuyemo yatangiye gukora ibintu byayo yego me ndimo ndabona Manchester United iyo kiri ku isoko nabwo isoko riri flow ritayikundira ritayikundira riri bizarre yego kandi nibo ba boss bafite cash aho rero nibwo uvuga uti effective yabo iski bayubaka silibaze do kwa silibaze y'umutoza ibyo ashaka cyangwa se silibaze yuko ibyo CEO ashaka silibaze y'abasherishere barimo hariye barya mu cash utamenya bayubaka silibaze yiki silibaze ya filosofi bwayo nisurambwiye ko famille Grazer yabujije ko filosofi Manchester ikomeza basohora amafaranga buri gihe ahubwo ntekereza ariyo baje kugura niyo bari baje kugura niyo baguze iski bari aba implementinga abana abantu baje faga gihari faga gihari yes and they won baratsinze kandi baratsinze yes oh United nabayiyobora bayibora mu buryo buri daily nibo mbona kibazo biteye impungenge zikomeye cyane effective de qualité yo ntayo bafite pas du tout par rapport y'abandi kuko niba Manchester United ku rwego rwayo irimirwanira no kugira muri bane nabwo itabishoboye kuba yabikora aho ngaho hari mu kibazo gikomeye cyane kuri Ten Hag rero ahantu ngiye ngomba kumureba buryo umutoza wese singombwa agire qualité y'abakinnyi ingana niya mugenzi we atushe ni iyi yego niyo sigaje kureba muri peut-être nka juru n'inyeshanu nibwo wabona tushe ya Ten Hag ni iyi reka tujyanemo n'abafana ko none nuko cagira cyambwira abafana ndabizi ibyo ibitekerezo bya bimwe na bimwe nibyo ugenderaho cyangwa se nibyo ufite aha ngaha Mendez Apocalypto ati Man United irazira kutiyakira nka Arsenal build a fresh kubaka bundi bushya bubakira kubana nka Sancho Rashford the Langa Zidane Ekbar ubundi abandi kubura imyaka itatu ntibubaka muri se zimwe ntago bibaho ati kindi influence ya Fagi iriya groupe y'abapundit ba Man United ntizagira amahoro baravangira abatoza cyane reka Ten Hag yinyuremo gato urumva induru bamuvuzaho
ni ibintu biravuza ahangaha proje yigiye kirekire influence ya Ferguson n'abapundit wenda tukiri kuri mbere yuko wenda uvuga nibyo n'ibitekerezo by'abafana tukiraho duhereye kuko nyemaze kukubwira ko ikibazo ntakibona muri ownership ikibazo kiri pure technical as by my opinion nuko niba twibuka ukuza kwa Mourinho muri Chelsea yewe n'amafaranga umuherwe yamenyemo ariko nagira ngo tumenye ngo success ya Chelsea transformation yayo ntago yari investment gusa amafaranga yashyizwemo sino kuzana the special one gusa hari umuntu witwa Peter Kinnon twibuke yavanywe he nibiki yaramaze kubaka muri Manchester United nka CEO kwambuka akajya kuri kiriya kiraro hari icyo byagize mu buzima bwa Chelsea nibyo byagize Chelsea tuzi uyu munsi ni namateka yose yaje gukurikiraho yego rero par exemple bajya bavuga ngo ibyago bya bamwe n'ibyiza by'abandi nk'ibyago ngenda byita ibyago uko bigwire Chelsea ko nta muntu watekerezaga ko boss Abramovich yagenda gutyo ni ibyago byabakuyeho biri linked na politique niki nibi byago bagize byo kwita Marina abigwamo na Peter Cech reba nkabo bana binjiye muri inzu family Grazer zikabakoresha transformation ya itikurikiraho vuba vuba yindi kuko tubyemeranye umupira w'uyu munsi wa none nushaka kugiye muri mirase Simon Bilboban ndetse na Marino Raibo yes ese ugira ngo mambure kumuhinde edu n'umuhindu ugira ngo ntibakorana neza imyaka myinshi kastara bibabwira hagaha abantu iminsi myinshi ne kubyita imyaka kuko Ben iramara imyaka myinshi ariko ndibuka ko atabyemeranyeho n'abagenzi banje benshi ubwo yajyaga babwira ko Ronaldo ari ikibazo muri PSG kurenza kuba igisubizo akigarukaga bwa kabiri cyane cyane nabwiye nti kirase igisubizo ni ikibazo aya bari bankubise rwose urumva rero nta gushaka kumbwira ngo muri elite ushobora kuraninga club udafite a top level CEO na technical director cyangwa se sport director bari on point kuko umupira uhera hariya mbere yo kujya ku kibuga umupira uhera muri bariye mbere yo kwinjira ku kibuga umupira uhera muri abo bantu boheje go to the point yakubajije c'est très intéressant cyose point rero nyine indi kukubwira nuko mbona ko uburyo technique Manchester yobowe ari cyo kibazo kurenza uburyo financier amikoro faranga aramenwa now Manchester idashora ariko technique ma ishora kubiki ishora ku bintu biri buyifashe aho no hari mikibazo ya kwa Mubutu ku kibazo Mubutu rero kuri Mubutu Mubutu n'abapunditse Mubutu kabishkora namwise Mubutu mbona yuko nyuma yuko agenda nibigwi byose yakozwe by'imyaka 27 mbona atararekuye akagozi ahereze freedom n'abandi bakore bakomeje gukora under his shadow mu gicucucucu cye bona yuko yarabanze yabazanira the chosen one nyuma yabazanira the trusted one izo choices za Mubutu mbona zitarababaniye mbona Manchester the ball Manchester ntigeze itegura life after Ferguson kandi nta wundi wagomba gutegura iyo transition yariwe ntago yigeze ayitegura kuko yewe n'umutoza wa Everton yarazanye imyaka 11 muri Everton iki David Moyes iyamuzana mbere bagakorana na Sirius Zoe ya nyuma bagakirana se nka seze ebyiri akaba ari wari gusimbura uriya mu Portugal wari ugiye muri Real waje gukomeza akajya n'ahandi ngira ngo ejo bundi niwe wirukanwe no muri Egypt iyamusimbuza umutoza bakoranaga mbere akaba ari we na Moyes bakabanza bagakorana nka seze ebyiri za nyuma akanonoho akamugabiriza ikipe mu biganza amubwira ati narabiguteguye giye ntago yigeze ategura fase ya transition icyo ni kimwe icya kabiri nyuma aho yaho yagiye yagumye hafi ya ekipe usanga ibintu byose bikorwa
bikorwa under his shadow mu gicucucu cye bigatuma nabandi baje nyuma nta mwiginyagamburo nyabwo bagira. Erik ten Hag niwe mutoza wa mbere nyuma ya Ferguson uhawe freedom yo gufata ibyemezo byose. Biri technique ninde usohoka, ninde winjira, ninde wongererwa amasezerano, ninde utizwa, ninde bega ibyemezo biri technique niwe wa mbere ubihawe. Ibyo bintu ntago yigeza bihabwa Mourinho, yarabisabye ntiyabihawe. Eba Van Gaal ntabyo bahawe. So Erik ten Hag ni buhawe ibyo bintu, reka ture n'ukuntu abikoresha, kuko ahawe full power iri technique, full control iri technique, reka turebe icyo abikoresha. Gusa for so far Manchester projet yayo nubwo ari projet iyo mu gihe kirambye kirekire, ariko ni projet igomba kubanza kugira umusingi wahihagaze, kuko natangira atsindwa bikaba nka defete ebyiri eshatu zikurikiranya biraza n'induru. Na ya projet kugira ngo azagire urakoze cyane, wabajije ikibazo cyiza, urakoze cyane, merci. Ngewe icyo kibazo abantu batinya kukivuga siritu no kuvuga izina Mabutu, uwa wumva ufite nakabazo ni gute umuntu uvuga ibintu bye ukashaka kuvuga ko rero yaba ikibazo. Jado kwiga kwiza no gukopira ibyo abandi bakora, buryo abandi bakora ibintu ukabona biragendeka pourquoi pas utabikopera. Twamaze kwemeranya ko hano kuri plateau ko Famille Glazer isohora amafaranga. Tunemeranya niyo role principale. Niyo role principale. Tunemeranya ko hagati ya Famille Glazer n'umutoza icyo kiraro ntago kinimo kibabanira. Ndetse urugero rwiza ko catanze ni kwa Peter Kenyon. Yego. Jadorika tu turebe ahandi tubona mediateur hagati ya boss n'ikiraro uko birimo biragenda. Nibande bari mu bundi. Yego. C'est très important. Je pense à mon avis. Cyane. Jado muri Bayern harimo bandi. Banyirabyo. Merci beaucoup. Ils ont joué au football n'abafana ba Bayern. Bazi hariya mu nzu n'imbeba barayize. Sawa sawa. Muri mirasa rimonde. Banyirabyo. Eka tujye ku muhindi. Si Gaspar uri. Gaspar ntabwo ari muri invisible. Sawa. Yego. Eske nihe mpamvu Mobutu amaze kugenda yabyaye abana benshi class 92 kugeza kuri ba international n'abandi ku gisimba ba runini n'abandi. Nihe mpamvu muri bari abantu bose bafite ifujo kuri ya megafone adashobora kurisponsabiliza Mobutu? Niyo ni kuvuga gukora bishoboye umwaba CEO wa ekipe kwanza aho ngaho tuhera aho ngaho ntabize barimo muri twibutsa ko abantu barimo bayobora ama ekipe muri iyi minsi muri oposisi urimo uvuga cyane yamaze nabyibushye twavuga bari abandi barimo kwanza sinzira turi kugera na coach aho hantu kwanza United banze itsimangira aho hantu umuntu ugomba kujya mu bintu by'abandi ni wa undi nyirabyo ngiye joreme kubona muri United CEO apana bingo bya ano de John Muto nibitsuje magena nyajurikane magena nyatujuwe kwanza ninde muri United uje muhariya hagati iri atapive tukotonerwana na boss agomba kuba ari umuntu wakinye umupira muri Manchester United nkuko tubona muri Ajax Arimonde Jado agomba kuba ari umunyanya muri Ajax Arimonde Max harimo Van der Sar ejo bundi bazanye nanone bongeraho na Klaas Hante Untalar kubera iki muri United muri cyakiraro reba mirase yubatswe nande nibande bayikoze sio navuze marje kuki muri United yego vano kuri ibyo ngibyo uruzi ko buriya iyo Real Madrid hajemo Jorge Valdano wabakiniye agasimburwa na Zinedine Zidane niye mpamvu harimo Jordi Cruyff wajye no muri Juventus niko bimeze muri Juve iyo no muri Inter de Milan mubazanite kuki muwambaye amakostime aho watu wafujo ku mikro hariya kuki nta muntu urimo ndi gukweshoninga mu buto mu buto kuki nta muntu apirona amuterike hariya wowe nuza uvugana na boss tujye kwa pundite oya ndacyaraho ngaho mimisi genda mbaye yego bivuze iki rero wa unduri hagati hari hagati ya boss na tapive niwe wa unduza rekomanda muri ba bandi bakiniye Manchester United kuba batoza yego
Nibyo turimo turabona kangaka. Manchester United ari abantu benshi bayikiniye n'ungu wa York bari ngo arapasa ama diplome barayabonye niye mpamvu ore adasimburwa n'abandi. Nuko twabonye Guardiola ejo bundavuye mu muri Barca ifuji bayifujo bagaruye Xavi nyirabyo birimo birakunda. Kwa Manchester United aba bantu ni byabo babimye umwanya. Ni nayo mpamvu nyeka ko babapundite ngushaho ngaho jado. Iriya fujo bafite ni frustration yo kwanza. Yego. Dabore ni frustration kuko bahejwe mu bintu bakoreye muri legacy bagize mu rumaki. Ni ibintu biba binasekeje. Niyo hantu hari mu ifujo ya mbere Roy Keane arareba nabizi cy'imyaka 12 international England nabizi cy'imyaka 10 ningahe Garineville 10 ninga nihe mpamvu ndi ku megaphone nari muri ibi bintu. Roy Ferdinand nabaho. Oya. Kandi narabikore. Ibyo nyine reba abantu. Abo bantu kwanza iyo jaruziye kubona umuntu mushyashya aje guhinga miliyoni 10 10 zingahe mu bintu byabo. Utagiye kure utagiye naho ngaho. Ikibazo wenda kuri cyane. Kata hindu ya mufu na machesa kizawa. Mwitu nasibiza niki chivazo kujina ngoto hafi watu jenda handi. Bafuturi jenda kwa Brentford. Bafuturi jenda kwa Brentford. Uvuga hiki wagomba kufuga. Unamu gire kwa Brentford. Uli jenda kwa Brentford na kutenu. Masa hama che. Mkana saa kutenu. Nichia ako mkana ima za kubugira ngo. Yego. Nubugo Eric Ten Hag ya hawe kontra ndende. Vigara gara ko ichere chizo. Ari proje a long term. Yego. Numushinga uje chire chire. Uo mushinga ugomba kujira ngo. Umuhe ubushobozi bwo kubukora nuko adatangira ari sheke sheke ameze nk'uho wa numuyago n'abantu bamukureho amaboko no kuvuga ngo ubamahirwe amahirwe yagize uyu muvandimwe Ariteta muri Arsenal ejo bundi ubwo muri bamwakiragaho harimo na Twitter ndende His Excellency President wacu amagahenge yagize ko gutangira nabi kuriye nuko bapfaga kumurebera mu ndirerwamo ya sezo yari yabanje abahereza FA agatwara na community shield nibura akavuga ati tugire patience kame muharaga keregeshwa wenda yatweretse sibyo ariko uyu nguyu kugira ngo abantu babuhe no mwanya wo kwihangana harakana gomba gukora kamwe rero ko kuyakora no gustabiliza nibura equipe nipfu gutsinwa nubonetse wese ntabwo ambura ngo Brighton gusanze muri Théâtre des Rêves. None isigaye araba icyo bita ngo Théâtre de Cauchemar. Théâtre ya fujo. Ya fujo. Abantu umuntu agusanze Old Trafford agutsindiye Brighton. By the way, abongereza bafite izahaba harimo n'abatabona uyu mutoza Potter ngewe ndamukunda simbizi pe. Nyamara mana bavuga yuko bashaka kumuha national nubwo wenda bikiri fujo ariko hari Potter abantu bajya bari binakora. Anyway, tugiye rero kuri uyuwe kugitike hari nk'ibintu sheye mu kanya vuze nagira ngo ntaranabyibagirwa hari ibintu biri questionable biba muri Lyons ni kuvuga ngo ugiye kuzana makati wa bafana na FC Porto kwigisha bataka ba Manchester United na United abataka umwanya wahagazemo Ruud van Sar umwanya wahagazemo ba Berbatov ni nawe wabikweshoninze bwa mbere umwanya wahagazemo ba Runi umwanya wahagazemo bari abirabura York na Andy Nuzi RVP ni Sero nago uri muci ibintu muri ni yagiye gutuzwa muri Endoven umwanya wahagazemo abantu nkabo ukambwira ngo ugiye kuzana makati kwigisha abataka ba Manchester United ariko kwiri byo bumva bivumvikana is it really sounding abo banije batagira ishari ni hehe kumwana w'umuntu ngira akakanya nibyo ngibyo bimugira ngira akakanya manuze adira ravuze ngagiye kuzana umuntu wigisha bataka bapere agafata umuntu wo mu magaju mane babare simba pinze wo muri rugende reka mvuge iyi wanje kugira ngo abantu babyumve cyangwa muri pepiniere ariko warayigaritse urumva uvuga pepiniere muri pepiniere agasiga ubataka aba rugende ntago nayigareka kuko ni projet ndi n'umwaksionere uracyari muhari ndi umwaksionere wa muntu sawa kabisa urumva n'ubu ngubu ntangamye mu Taiwan oya yatangiye muri pepiniere pepiniere nakazi naho rugende ni business urumva rero mbwira kuvanga adira ngo agiyazana umwataka wo mu ikipe nkizo asize ba gatete bakarekeze bande bo bose tuse hago nta za culpa safavandi murakoze ndabizi mufite byinshi batuganirira reka dukomeze twavuye kwa Man United twageze kuri shock di weekend shock muri weekend Chelsea Tottenham ubundi ubukwe bwa kare
By the way ni ikintu kinakomeye kije kare. Hari Tottenham abantu bafata minenembwe. Ariko bakibagirwa yuko ifite indwanyi yitwa Antonio Conte. Ifite Antonio Conte wicaye ku meza mwe na boss akamubwira ati you guy. Ibi byo kuvuga ngo imyaka nyagateke ngo nta gikombe muzi uyu mwaka nyenda guha premier. Buriya kugira ngo washobe kuhamisha Harry Kane hagume. Bahamishe Mingsan. Noneho banamwongereremo izi ntwaro zose bamenyemo. By the way nta mukinnyi wakanujemo. Na mazina azwi au niveau mondial. So ni kimwereka ko hari commitment ihari yuko Tottenham iritari gukora sezo nziza. Umwaka ushize Tottenham ni yatanze igikombe. Yahagaritse umuvuduko wa Man City igarura ikizere kuri Anfield abantu bumva ko bishoboka ko Liverpool yatwara igikombe irangije irongerera kibakana irabakubita. Irahagarika umuvuduko wa Liverpool. Urumva rero niba umuntu ashobora guhangara ari amafarasi abira akabirika ibyerekanye noneho kumutiza imbaraga ni zimwe ni zishoboka ko Tottenham itajyana no kursa ahubwo ya top 4 isho no kujya muri kursa ya top 2 nongiye cyo iruma avuga ko cha kuri iyo kibazo ni shoke ije kare nibyo ariko bo ni bisanzwe ni karandiriye izo shoke zikunda kubaho amahirwe wenda nuko atari Tottenham na Arsenal iyo yabaje kare kurushaho kuko nabake babakomeye hariya muri amugi bitewe n'amateka bafitanye gusa Jado araje aturutse muri Paris Saint-Germain Thomas Tuchel araje atweretse ko